We, izuba ko ryatse karera! Izuba ryo mu kwa gatatu ni danger kabisa. Wa dereva, wa dereva! Karame. Ubu uryamye iki we aya masaha? Aho se uragira ngo mbikore? Yari iryo koti n'isuka tugiye guhinga. Se wari wasohotse, ni ikoti ryonyine ushaka? N'isuka. N'isuka. Ubundi uryamye iki aya masaha, ukaryamira impiri? Nawe wa mugabo urarusha se, umuntu azageza ryari? Ah, akira ngiye se, wowe wari ufashe amaboko uri bari kwifashisha. Dore sinkajya mvuga ngo uvuge, turakumvikana. Akira, akira, nta kintu kimuzanira. Uzanye imwe we, ntabwo ujya guhinga. Ndaje nkuzanire n'ibindi, si umbwiye ngo nkuzanire Temuka n'ibindi. Cyane aho gacika amazuru. Ako wa mugabo uzageza ryari uhora umpagara? Ese sohoka tujye guhinga, zana isuka yawe. Nta kindi kintu uri bufate? Ntacyo, nzanira inkweto. Ibintu byose ni uku nzanira, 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 nzanira. Bika Aki. n'ibyumbati byawe birabishye. Ubundi se imyumbati yanjye wari unayimaze, ninde wari wayiguhaye? Wowe wihinga se, si njyewe. Yewe, wigize mwiza gusa. Aha ngaha. Ahaha, tugende. Reka mbanze mbike n'indo aha. Kandi wa mugore we, ntabwo n'amasaha ageze. Ako nawe uba wampagaze ko garamanita, ko nawe uba wampagaze. Director majoro akongera akaba na sécurité. Reka mbore tuzakugira. Babitangire. Pasiteri aza atereta shanta, abo pasiteri bwawe soko nawe nta kandi kazina k'umuseriveri gusa. Asa director mugane umuseriveri, abantu bazora abanyamunije. Urura agacu, gukomera gacu, gushyira gukiza. Amen. Ibintu tugira. Yes. Ntabwo mbahemba. Urakiza ni ikibwa. Irakiza. Check, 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 check. Ntabwo ari wowe wakigoryiwe, nibo bavuga. Take care, babe, take care. Uretse, uretse. Irakiza kuri kwitereka imbere yawe, irakuruye mikoro mani zamuye. Irakiza arayibatamika ahubwo. Hano hari ibyatsi. Ndetse ko kumunyagiza biri kukumarira iki? Okay, kamera iratazura mu system ntubi. Oya, n'umwana mu bakire. Iwe. We yawe. Ahubwo niwe uri bufate iyi ngiyi, umuntu basigaye appartement. Avec l'appartement. Ababyeyi banjye bari hanze ariko. Bari hanze cyangwa barazimye? Mubanze mushyire amafone yanyu muri nuzi. Barazimiye ngo bari hanze. Reka nta muntu ufite kumwambura. Ni ikibwa sha. Kiri kuzuminga ifoto yawe. Mama wawe nzamuhayidinga Yarangiza kigahita kivuga ngo Banyereke ka kandi bajya. Kameja kaje kuri set adafite gahunda yo gukina. Mireye ahetse umwana, Kayira umwana amuhetse. Dore Yvonne. Kayira n'umwana. Kayira n'umwana. Kagira agashoti kanyuze. Ni bangahe usigaye ni akahe umaze ugiye gushutinga? Ni akahe? Nihe bashirije? Ibishyimbo. Ntabyo mwatetse? Nabitetse kera. Hahandi n'ubundi mwatetse ibijumba sha nanjye. Inkweto ni danger. Umva, iriya koti nibyo ryansekeje, ntabwo mubizi. Ajya kwambara iry'umukara none ni Hari hano ngiye i Kigali. Ajya kwambara iry'umukara n'ingofero. Director mwenyewe. Director Ese mutoya. muracyari tujyayo? Gukina turacyafite role ngira ngo ebyiri. Iyo munyibukije. Kwihangana kwanjye kuranga pe, imyaka 16 yose irenga, none kari agakobwa gahora None karangira kanamuvugira, ahubwo gusa azoga kuzana kiriya kiganiro tuzabona. Wenda hari uzamumbariza, kuko niba ari umuntu unera agahinda, Ariko umunsi azaza Satani narwanye namwe ndabaruhanda, ariko koko ngo warushye ntaruhuka. Nahereye kera narakubiswe cyane. Nzamushyire heza. Imyaka 16 irenga yagusize ngutwite mfite amezi nkangahe? Ntawe aho ngaho mureke.